Yamayenga kuri cyo bapicu bamugize umwana. None se ruboneka n'umuswa. Kuri mukura ntiyagaragaraga. Umva kugira ngo bisohoke. Umakipe yagiye kuboneka no mu mediateur umwe mu mediateur babahanga iki gihugu. Arasanzwe. Tasanzwe iri kimenyimenya se. Narusha Zidane. Narusha Zidane. None se Zidane namagara. Narusha Zidane. Umakipe y'igihugu. Abanzamo kuri Senegal ngo umu mediateur n'umuswa. N'umuswa se gute. Umutoza bamagarwa bose ni wabashoboye. Umutoza amazi ukwezi kumwe. Aratoranya abakinnyi abonye ko afite ubushobozi bwo kubanzamo amubanjemo uwo mediateur ko twese twabibonye yakinnye ruboneka n'umuhangazi imbere ya picu ntiyabaye uruhinja imbere ya sep ntiyabaye uruhinja wowe vuga ba mediateur abanyarwanda uri kuvuga hasi picu mubwira sep utarahamagara yarahamagara ntakina ku mwanya umwe na sep umbwiye Kalisa Rashid ruboneka nahitamo ruboneka ngiye najyana kuyaba amahoro fesi Uwakina gatari bamurusha barahuye imanzu Foster kugira banzu re mediani zari zikomeza yewe sinyane kumva bya Foster gatandatu n'umunane bo nushaka mbashyire mu gatebo kamwe umbwira mugisha bo umbwira sef abo ndabashye ndamwibutse sef umugereranye n'abahaba amahoro bakina gatandatu babakaseri bakina hamwe ruboneka oya nta kibazo atubwi ukomeza mukura na aperi mache bya ni Vincent Adams na Vincent abamahoro urabyibuka ndumva ko niko bakina na Gabriel na kina ku 10 Adams umunani Vincent kuri gatandatu aperi mu nyina tarimo kora komedienne yamukura yari ikomeye kurusha aperi ubwa aperi ifite Casemiro gatandatu na rubone ku munani match abyiri za Kiyovu na aperi niyo mpamvu tushakuye komedienne ya aperi ifite imbaraga zika picu gatandatu abedi umunani abedi 10 bene data janvier abo babiri bamwishe boneri byarabanani narubonera tujye kurayisigara imace byiri aho byari eruka biroroshye aho ushobora se kazu niba warebera ku bakinyi babiri ku ikipe y'abakinyi 11 ukavuga ngo niba mediane y'abadominiye ukumva yuko ikibazo ari cy'a mediateur ko twakoze ikipe ya sezo hangaha wowe kuba mushyize mu ikipe ya sezo Rashid ntiyarahari nawe bazi danu kwa isigara muri championnat nabwo yitwaye neza kubera abato none se kubera abato kibaza kuvuga kuki yamushyize mu ikipe ya sezo iruhande rwa picu na bedi oya ndi kuvuga ruboneka wamushyize mu ikipe ya sezo 11 n'umuzamu namushyizemo cyane rwose uyu munsi nyuma y'igihe kingana iki se hari ikindi hari indi mikino ibaye se abakinnyi bitwaye neza ninde ariko uyu munsi current form turi kuvuga ku bya kera kuba ngo ukeneye umuzamu we hagati ya Fiacre na ahubwo se ko wamushyizemo mu ya sezo ugiye ku upanze ikipe y'igihugu wamushyira mu izamu ntibishoboka urarumva wowe uravuga ibyo bya ntabwo bihabanye uyu munsi uyambaye kumushyira uri kuba shampiyona mwe mwirebera ubukinyi igikombe cy'amahoro cyiza twaye igikombe mushaka gucisha umukato muri sezo nziza umukinnyi mediateur ya Senegal ni twamubuze match ya Senegal ruboneka match ya Senegal yarahari Rashid se yarahamagaye twamubuze mu kibuga Rashid yarahamagaye mwire Kevin wabona gatari wa shampo na Rashid ni hamagaye uri kuvuga ubu yarahamagaye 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 wamusiga bona sef none se mwe mugereranya ko barahuye murare umwana murare match baramurusha nabo ndebera kuri match imwe barakabirizwa baruboneka nabo gukabira izo baruboneka ntabwo kugira ngo byumve neza kugira ngo wumve ko babarusha sef rashe barusha Casemiro na ruboneka niyo zana match tu ntabwo babadomine bora komeye babarusha imbaraga z'umubiri babarusha ntabwo ikipe irebera ko bakenye babiri ntabwo ikipe irebera ko bakenye babiri ikiri bukimpaka bihurire bari kumwe zonze aperi ukayitirisha kuri Kigali Mediane oya Mediane ni nazo zitsinda umupira ku isi kazu bari buze kuri Kigali niyo mpamvu tuvuga ngo ruboneka ni mwiza ariko pari raporo yande ni mwiza kuri aba bakinnyi bandi ku ntego aperi ifite ni mwiza ariko kazu ugiye gusohoka urepia ukaba ufite sefu na Rashid no kugira boneri ndetse na ruboneka wajyana ndehe ninde wasohokana aho kujyana boneri Casemiro na ruboneka no kujyana sefu na Rashid wajyana ugiye mu mikino mpuzamahanga ntabwo wowe urimo urafatira kuri match ya Senegal ya finale aya Senegal yatwaye igikombe ya pe match ebyiri ni ya champion ishyireho bamuye kabiri none ariko se hey babuninga umukinyi ashobora gukina match imwe mipira yitakariza buri gihe
yabikoze match. Yimbira Casemiro. Atakaza imipira kuri kuri Kakuri. Eze gukiri mugende. Ukiri kunsinda Casemiro. Amuye imipira ijya gutsinda ibitego. Ishure byiri. No, reka nkwereke. Reka nkwereke. Njana nzize mu gatebo. Reka nkwereke Faustin. Nje kugiti cyanje. Kugiti cyanje. Muri isezo mu ba mediateri batatu beza b'abanyarwanda hoze ikipe y'abanyarwanda gusitari abanyamahanga. Ruboneka ari mu bakinyi beza bagize sezo nziza. Kugiti cyanje ku bwanje nta nuwabiguramo nakurikiranye match 95 match 95 ku ijana za championa nazikurikiranye izi Kigali ishimwe Pierre sa nitwa neza nagiye mu ntara kazungu yumve winjyana kwa Pierre ngiyewe nkoze ikipe y'abakinyi b'abanyarwanda gusa beza aba mediateri batatu ruboneka yaba arimo ariko yacani wa point bangi Nani ugo ndi buza kubisubiraho? Bigaruka. Bange. Tujya ku masezerano, sindi buza kubisubiraho. Uwo ni jewe, uwo ni jewe nawe, nawe nukwawe. Jewe. Kazungu yakoze. Kuri Rashid hagati. Kazungu yakoze. Shiramo. Uburyo rera akakanye isahiri. Nizamo. Ndatereka mu fiaka. Kamiri. Abuzaru mugo kongera amasezerano mu gihe gupanga ikipe ya cyane. Munwe murabona. Iyo ngiyo hagati mu kibuga Kalisa Chidi Chidi Benz ni kwanta mwita Chidi Benz umba kuba rimwe Kamba na roho ku ruhande aho ngaho nawe ahabaye kwire kuba rishuti bagendana ukurikije uburyo bahuje mu kibuga imbere yabo bere ko muri rutangiye kwaka namba 10 yereke varakiburamo kurabonye muri national aryana umwanya nuwe da umuterekaho yereke ve ku ruhande Baba mzazi batatu bimbere iburyo n'igitambara cyambaye ntayo barwanira umwanya namba 7 ntayo barwanira urundi ruhande y'ibumoso aryana ah macacari cyane umoso aterika Danira ariko ushatse uhamushyira mu gane ko Dani usenga imana imbaraga zafite z'umubiri kuratake nkahita shyiraho uwo bita ah tazama abanyarwanda sugira ko namugarura cyangwa nkazana Uyu wape mugunga Ivre Matador Cavani Yongi yone cyo Edison Cavani Ndashira ho Cavani Wayeme cyane Iyo kwikarifiye muri cyane biroroshye Ahubwo no kujya muri cyane ishaka igikombe Ko mugunga niba ari ndani Usugira ari kuri bench Dana habaye mu supporting mu mugongo cyane Kurundi ruhande baba muzazi akata Baba muzazi urabyumva nawe ko iyi mikino Mediana rurutare safe ndetse na Muhire Kevin na Muhire Kevin Chidi Benz nawe arinda defense